kibazo ngiye kukwereka ukuntu ra video ko uyikorwa aho ushobora kugira gutya ukayitubura birashoboka nka video yawe uri kubona ntangiye kubikora hanyuma mitima ikwigisha ubona ko nawe bishoboka ni kuri telefone yawe umurikira urabona ko nanjye mbikoze ibintu nkubwira byizewe hita ujya muri application ya CapCut ukandeho hita uza muri new project ukandeho ukomeze hanyuma ushake ya video yawe wafashe mwibutse ko nguha video ikodwa ku buntu application inzira ncamo ni inzira nkwigisha ku buntu kandi kuri ya video yawe ya mbere ukandi na video ya kabiri itariho ikintu hari ufata hari ikintu ni ufata nta muntu hari ndabikwereka byose ndakumara amatsiko humura wihutisha ugere hahantu ushaka kubura uhahagarike video yacu nagomba nshaka itinda kandi kaba noya nakwigishije ibintu uko bikorwa guys ite uza ukande hano gushaka gusiba kano gakurikira uhakande ucyakandi urabona ko kano kabanza kahise ko gacikamo kabiri ubwo urahita ugasiba hano kano ndi gukanda uri kabona uhita ugasiba bakanda ugasiba hahita hasigara ya video ya kabiri wari washyizeho itariho umuntu urabona yo nta muntu hari hano hari umuntu guys uhituza ufungure data biragusaba ko ufite megabyte kugira ngo biriya bintu bikoraho namfunguye data n'izi jana zabikora ntugire ikibazo ni uko ufite data gusa ukande muri aka kantu ko hagati uba ari kukandamo gusa haretaza utuntu twinshi nta bintu birenze uhita uza ukande hano kuri mix uri kuhabona uhakandeho hano wuzamure ugeze hano kuri gatandatu n'ibice hano urabona nyine ubura hazamura ugezeyo neza uhita uvifura hano kuri vi hanyuma uhita usubiza inyuma urebe ko video yawe yabaye urabona kano kantu kagiyemo hagati k'agakubo kameze nka zendo urabona ya video yacu urabona ahantu iburira guys ushaka urahita uza hejuru hano uvuge ati nshaka ko video bigaragara fresh igeze kuri YouTube hari abantu bagira video zitagaragara neza kuri YouTube biterwa n'aha ngaha nubona ari fresh ukande hano hejuru uyemeze ihita ijya muri telefone yawe ndagira ngo ukande subscribe ndetse ukore no kunzogera kugira ngo video nenda gukora nziza irisho iyi ngiyi uzayibone mu ba mbere umwandire na like kugira ngo igere ku bantu benshi biyongere umuvuduko naho ubutaha mu yindi video ikurikira bye bye.